aravuga ngo nimuzane uwo murambo kayitara musengere hanyuma baramuzana nari nyiraba n'ibirahuma ngiye kubona mbona umurongo muri buturutse hirya baraza mbaje ngo nibyo barambwe ngo n'umwana upfuye nari kumwe na korali umurwa wera na korali yitwa Alpha n'abapasiteri nkwitwa Karerangabo nkwitwa Evariste bari bahari n'abandi bantu benshi hari igiterane kinini hari konseye hari abapolisi n'abandi bantu benshi n'abanyonzi benshi cyane bari bari aho ngaho hanyuma mu gihe nari ntangiye kubwira nari ndimo kubwiriza bazana umurambo w'uwo mwana bawushyira aho ngaho abo bantu bari batuzungurutse twari mu gashyamba k'inturusu nuko ndambika bibiliya ku meza mbwira abantu bari bangose ndabwira ngo uyu mwana imana iramukiza imana iramuzura imana nitamukiza mumenye ko ibyo nababwiraga byose nababeshyaga abafite bibiliya mugende muzitwike ziraba atari ijambo ry'imana ni kandi abaturage bica inzovu mbahaye uburenganzira bibita iby'inturusu uyu mwana adakira mu bice mu bidukubite kuko turaba turabigisha b'ibinyoma ndibuka umupasiteri witwa Evariste yarambwiye ngo ashatse kunyonyomba ngo agende ngo ariko agiye kubona abona abantu bose batuzungurutse ngo kandi buri muntu wese arimo aregera igiti undi arimo aregera ibuye imana idufashe haleluya nateraga haleluya abaririmbyi bose nk'aho bavuze ngo amina bose bakimyoza ntihagire n'umwe uvuga ngo amina imana idufashe cyane hanyuma n'abari batangiye gutaha byari ku kagoroba mu masaha 11 baragaruka baratuzunguruka bose ndabwiriza nk'iminota 40 ntacyo nitayeho umurambo w'umwana bawuryamishije ku musambi hafi aho hanyuma ndangije kubwiriza mpamagara baza kwihana baranga nta n'umwe waje ndambika ibirenge ku meza ndagira negera umurambo w'uwo mwana ndambura amaboko yanjye yombi ndavuga ngo data nsanzwe nzi kunyumva iteka n'udakiza uyu mwana ntacyo biri bumware na bibiliya yanjye ntabwo ndi buyitwike kandi nta n'ubwo nzareka kuvuga ko uri umukiza ariko bikore kugira ngo abantu banzungurutse bamenye ko muri isirayeli harimo imana nuko ndamanura ibiganza ngiye kubirambika kuri uwo mwana ari inyagambura cyane ari inyagambura ndamuterura ahita arambura amaso muhereje nyirakuru aramwanga aramuhunga umuntu wese muhaye akamwanga bakamwanga ngo nimwijyanire abantu bose barahunga mpamagaye abantu baza gukizwa baba ari abavugabutumwa baba ari abaririmbyi baba ari abakirisito baba ari abapagani bose baraje barapfukama mbatuza rya sengesho abantu basenga barimo gukizwa ngo mwami wanjye Yesu ndakwizeye mbabwire ko imana ibasha kuzura abapfuye ntabwo ari byo muzi ariko Yesu arabishoboye kuzura abapfuye mudukurikiye aho muri mu mpande zose z'isi nongeye kubaha ikaze ku bihumuriza ibihumbi n'icaro yanyu niho muzasanga ibyigisho mutashobora gupfa kubona ahandi bivuga ku bwoko bw'amasengesho ubunyanya bwo gusenga n'amoko ane y'amasengesho muzahabona ubushobozi bw'amasengesho amashapitire yose muzabona intambara yo mu mwuka impamvu zirindwi zitera imana gukora igihe bihiranye n'ubwoko kwa Yesu ubuhamya bukomeye bw'abantu imana igikorera ibitangaza uyu mwanya rero nongeye kubaha ikaze kugira ngo tubagezeho ijambo imana yashyize ku mutima wanjye ndagira ngo tudatinze dusome ijambo ry'imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma turasoma igice cya 4 umurongo wa 17 wonyine haravuga ngo nk'uko byanditswe ngo nkugize sekuruza w'amahanga menshi imbere y'iyo yizeye ariyo mana izura abapfuye ikita ibitariho nk'aho ari ibiriho reka dusenge mwami imana data twese wo mu ijuru ndagushimye kandi ndaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ngushimiye ko umpaye umwanya utangaje wo kugeza ku badukurikiye mu mpande zose z'isi ijambo ryawe ndasabye ngo ukuboko kwawe gukomeye kandi kwera kubane natwe iri jambo ryawe mwami rikore imirimo itangaje mu mitima y'abagiye kuryumva rizure buri kimwe cyose cyapfuye urakoze Uwiteka uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen imana ishimwe cyane umutwe w'ijambo imana yampaye ni ijambo rivuga ngo imana irashaka kuzura ibyawe byapfuye imana ihabwe icyubahiro dusomye ijambo hano muri uru rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma uyu yavugagaho ni sokuruza Abrahamu uyu Abrahamu ntabwo yatangiye yitwa Abrahamu kera yitwaga Abrahamu Abrahamu yaratuye igihugu yaratuyemo imana yamubwiye ko akimukamo akajya mu gihugu imana imuhaye Abrahamu arimuka umugore we nawe yitwaga Sarayi
niyo yari amazina yabo bombi. Aburahamu mu rurimi rw'Igiheburayo bisobanura umugabo udashobora kubyara. Sarayi naho nawe ni umugore udashobora kubyara. Hanyuma ariko Imana imaze kumuhamagara mu itangiriro ibice 12 imubwira amagambo akomeye. Inamubwira ngo nzakurinda, nzabana nawe, nzaguha umugisha, uzakwanga nzamwanga, uzakuvuma nzamuvuma. Imana idufashe cyane. Aburahamu hanyuma igihe kiragera, Imana imusezeranya umugisha, imubwira ko izamuha umugisha ukomeye kandi ko azaba sekuruza w'amahanga menshi. Noneho imuhindurira izina, imwita Aburahamu, n'umugore imwita Sara. Ariko Bibiliya itubwira ko uyu Sara mu gihe bahabwaga isezerano ry'umwana yaragejeje mu myaka hafi 75, Aburahamu nawe ari mu myaka iyo hejuru cyane. Kugeza ubwo Aburahamu yageze mu myaka 100, Sara nawe agera mu bihe atarakijya mu mihango y'abakobwa, adashobora gusama inda, Aburahamu ameze nk'uwapfuye. Ijambo ry'Imana dusomye muri urwandiko rw'Abaroma, ha Pawulo aravuga ngo imbere y'iyo yizeye, ngo nicyo cyatumye Imana ivuga ngo mugize sekuruza w'amahanga menshi, imwita sekuruza w'amahanga menshi. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane, yitwa sekuruza w'amahanga menshi. Nubwo yari ashaje, umugore we nawe yari amaze gukecura, yaraminopoje, Imana imubwira ko imugize sekuruza w'amahanga menshi. Nshuti uneza amatwi, ntabwo Imana igira isoni zo kukubwira ngo nzaguha umugisha nubwo waba uri umutindi nyakujya. Ntabwo Imana ishobora gutinya kukubwira ngo nzagutabara nubwo waba urwana n'isi yose. Ntabwo Imana ishobora kuvuga ngo gutinya kugira isoni zo kuvuga ngo nzagushyira hejuru nubwo waba uri hasi mu mukungugu. Imana nta na kimwe itinya kuko irihagije. Niyo igiye kurahira, nta wundi irahira, irirahira. Iravuga ngo ndirahiye. Ngo niyo cyatumye ivuga ngo nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Oh haleluya. Biravuga ngo Aburahamu wo imbere y'iyo yizeye, izura bapfuye, yita ibitariho nk'aho ari ibiriho. Nshuti uneza amatwi, Imana dusenga, Imana yaduhamagaye, Imana dukorera, ni Imana izura bapfuye. Mu mirimo yayo myinshi ikora, muri kamere yayo, mu mpamvu zirindwi zitera Imana gukora, impamvu ya mbere nayise kumenya Imana. Ni Imana isumba byose, Abarundi bayita kibirenge. Ni Imana iri hejuru ya byose, ni Imana ishobora byose, ni Imana izi byose, ni Imana ibera hose icyarimwe, ni Imana y'indwanyi, ni Imana ikiza indwara. Ni Jehova Tsidekenui, bisobanura Imana ihaza. Ni Jehova Nisi, ni Imana. Ariko hejuru y'ibi, amina, ni n'Imana izura bapfuye. Ndagira ngo nkumene niba nshuti yanjye. Abahanga baragerageza, baragerageza ku isi, bajya bagerageza, abaganga baragerageza, bakagerageza bagasanasana nk'uko umuhanzi umwe yabiririmbye, bakavura indwara zimwe bagakiza izindi bakazipfufahaza. Abaganga baragerageza, abanyabwenge baragerageza, abanyapolitike baragerageza, abantu baragerageza, abantu baragerageza pe, bajya bagerageza, hari ibyo bagerageza. Ariko iyo bigeze ku rupfu, iyo bigeze ku rupfu, bakura ingofero. Indwara zindi zose, kuri kanseri baragerageza, kuri Ebola baragerageje, no kuri coronavirus barimo baragerageza, barimo baragerageza imiti, barimo baragerageza inkingo, ntako baba batagize, baragerageza. Ariko iyo bigeze ku rupfu, bose abami, ibikomangoma, abadogiteri bakura ingofero. Kuko impamvu abo bose rubageraho, abo bose rubageraho, nta n'umwe urupfu rutageraho. Iyo bigeze ku rupfu bose bakura ingofero. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yamaze gupfa, nta kindi abahanga bongeraho, nta kindi abashakashatsi bongeraho, ntacyo abadogiteri bongeraho. Mu mavuriro bahita umurwayi bahita bamukorera ibyo bakorera umuntu umaze gupfa, bakamujyana mu buruhukiro, bakamenyesha imiryango ye, iyo imiryango ye itari hafi aho, nta kindi cyongerwaho ku rupfu. Ku bahanga no kubashakashatsi, kubabayeho, abariho n'ab'ibihe bizaza, ntabaraboneka bagira ibyo bongeraho ku rupfu.
kurupfu bakuye ingofero ariko imana mvuga imana yampamagaye imana nkorera imana yari mu ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko ibiri kure n'ibiri hafi ibiboneka n'ibitaboneka oh haleluya bibiliya irambwiye ngo n'imana izura abapfuye n'imana ishobora kuzura abantu bapfuye imana ishimwe cyane madamu wanjye 98 yarapfuye dusenze arazuka kinzo vare aho bita kaki muri 93 nendangije amasengesho y'iminsi 40 nari nakoze ntabwo nabwamenye niba hari umuntu wo mu Rwanda wayakoze nari nabibonye ku gitabo cyitwa Miracle Encore tanya gukora yongo ico hanyuma tuvuye igihungwe mu gitarane cy'abapastoro msaba umushumba paruwase konje arayimana njye nabona amasengesho y'iminsi 40 nyarangiza ntari narya imana idufashe cyane nyarangije nakaraga mu iterane n'abadayimoni bakava mu bantu ubwo turi kinzo vuba aho bita Kacyiru twari twakoze igiterane gikomeye cyane hanyuma twari kumwe n'amakorali yacu hari korali yitwa umurwa wa na korali yitwa Rufa hanyuma n'ingero arimo kubwiriza ntange kubwiriza nimugoroba hirya yaho twari twakora igiterane hari umukecuru wapfushe umwana w'umwuzukuru we uwo mwana yari umwuzukuru w'umukecuru kandi yari yapfuye mu gitondo hanyuma birangije bari bategereje imiryango bazamushyingure ku munsi ukurikiraho hanyuma umuhungu twagiye misango twasenganaga aragendaga muri urwo rugo atari jyewe umutumye natangiye kubwiriza aravuga ngo nimuzane uwo murambo gahita aramusengera hanyuma baramuzana nari nkireba nari narahuma ngiye kubona mbona umurongo munini uturutse hirya baraza mbaje ngo nibyo barambwiye ngo n'umwana upfuye nari kumwe na korali umurwa wera na korali yitwa Alpha n'abapasiteri nkwitwa Karerangabo nkwitwa Varisi bari bahari n'abandi bantu benshi hari igiterane kinini hari konseye hari abapolisi n'abandi bantu benshi n'abanyonzi benshi cyane bari baraho ngaho hanyuma mu gihe nari ntangiye kubwira nari ndimo kubwiriza bazana umurambo w'uwo mwana bawushyira aho ngaho abo bantu bari batuzungurutse twari mu gashyamba k'inturusu nuko ndambika bibiliya ku meza mbwira abantu bari bangose ndabwira ngo uyu mwana imana iramukiza imana iramuzura imana nitamukiza mu minsi ko ibyo nababwiraga byose nababeshyaga abafite bibiliya mugende muzitwike ziraba atari ijambo ry'imana ni kandi abaturage bica inzovu mbahaye uburenganzira ibi biti by'inturusu uyu mwana agakira mu bice mu bidukubite kuko turaba turabigisha b'ibinyoma ndibuka umupasiteri witwa Evariste yarambwiye ngo ashatse kunyonyomba ngo agende ngo kagiye kubona abantu bose batuzungurutse ngo kandi buri muntu wese arimo aregera igiti undi arimo aregera ibuye imana idufashe haleluya nateraga haleluya abaririmbyi bose nk'abo bavuze ngo amina bose bakimyoza ntiyagire n'umwe uvuga ngo amina imana idufashe cyane hanyuma n'abari batangiye gutaha byari kugoroba mu masaha 11 baragaruka baratuzunguruka bose ndabwiriza nk'iminota 40 ntacyo nitayeho umurambo w'umwana bawuryamishije ku musambi hafi aho hanyuma ndangije kubwiriza mpamagara baza kwihana baranga nta n'umwe waje ndambika birenge ku meza ndagira negera umurambo w'uwo mwana ndambura amaboko yanjye yombi ndavuga ngo data nsanzwe nzi kunyumva iteka nudakiza uyu mwana ntacyo biri bumware na bibiliya yanjye ntabwo ndi buyitwike kandi ntabwo nzareka kuvuga ko uri umukiza ariko bikore kugira ngo abantu banzungurutse bamenye ko muri Isirayeli hari mu Imana nuko ndamanura ibiganza ngiye kubirambira kuri uwo mwana ari inyagambura cyane ari inyagambura ari inyagambura ndamuterura ndamuterura ahita arambura amaso muhereje nyirakuru aramwanga aramuhunga umuntu wese muhaye akamwanga bakambwira ngo nimwijyanire nimwijyanire abantu bose barahunga mpamagaye abantu baza gukizwa baba ari abavugabutumwa baba ari abaririmbyi baba ari abakristo baba ari abapagani bose baraje barapfukama mbatuza rya sengesho abantu basenga barimo gukizwa ngo mwami wanjye Yesu ndakwizeye nagira mbabwire ko imana ibasha kuzura abapfuye ntabwo ari byo wamuzuye ariko Yesu arabishoboye kuzura abapfuye nibyo ndimo gushaka kuvuga ni imana izura abapfuye oh haleluya bibiliya itwereka abantu bagiye bazuka muri bibiliya oh haleluya umwana w'umugore w'ushinwe mu kazi yari yapfuye mu bami ba kabiri ibice bine uhereye ku murongo wa
uhera ku mirongo 25 kugeza ku mirongo 37 uwo mwana yari yapfuye rwose. Uwo mugore aragenda amushyira ku buriri bwa Elisa, hanyuma uwo mugore ajya kureba Elisa. Elisa araza asengera uwo mwana, umwuka amugaruka mu mwana arazuka. Imana ihabwa icyubahiro, ndavuga Imana izura bapfuye. Oh haleluya! Hanyuma Bibiliya itwereka undi mwana w'umupfakazi w'i Serafati, nawe umwana we yari yapfuye. Elisa nawe Eliya nawe aramusengera arazuka. Imana ishimwe. Utuku yarapfuye, Pawulo aramusengera arazuka, Tabita yarapfuye, Petero amusengera arazuka. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu yazuye umwana wa Yayiro, yazuye umuhungu w'umupfakazi w'i Naini, yazuye Lazaro. Imana ni Imana izura abapfuye. Oh haleluya! Nshuti uneza amatwi, rero hari ubutumwa ngufitiye Imana yambaye kukuzanira. Ni Imana yabasha kuzura umuntu wapfuye wese, ikazura umuntu wapfuye. Ndagira nkubwire, Lazaro, Lazaro yari yapfuye wese. Lazaro yarapfuye, baramuhamba, barataha. Umunsi wa mbere urashira, uwa kabiri urashira, uwa gatatu urashira, uwa kane urashira, Lazaro arabora. Lazaro aranuka, yapfuye, intoki zapfuye, amaboko yapfuye, mu ntugu hapfuye, mu gituza hapfuye, mu bitugu hapfuye, umutwe wapfuye, amaso yapfuye, ubwonko bwapfuye, ururimi rwapfuye, mu mihogo hapfuye, uruhu rwapfuye. Lazaro yapfuye, inda yapfuye, amaguru yapfuye, amano n'inzara byose byapfuye, imitsi yapfuye, n'amaraso yapfuye, n'imishokoro n'amagufwa. Lazaro yapfuye wese, yanaboze, yananutse. Yesu Imana izura bapfuye. Haleluya! Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo imbere y'iyo yizeye izura bapfuye, yita ibitariho nk'aho ari ibiriho. Yesu aramuzura. Ndagira ngo mbwire inshuti yanjye, niba Imana yarazuye abo bose, Yesu akaba yarazuye Lazaro yapfuye wese, ni gute urugingo rwawe rumwe rwapfuye rwananira Yesu kuruzura? Urugingo rwapfuye, urutoki rwawe rwapfuye, ugutwi kwapfuye, ijisho ryapfuye, ukuguru kwapfuye, ikirenge cyapfuye, umugongo wapfuye, cyangwa inda yawe yapfuye? Ndagira ngo mbwire ubuhanuzi nkuzaniye, Imana yambwiye ngo ije kuzura ibyawe byapfuye. Ibyo bintu byawe byapfuye, aho uzi yapfuye kuri wowe, akazi kawe karapfuye, urugo rwawe rwarapfuye. Ariko niba Imana izura umuntu wapfuye wese, ni gute itazura aho mu nkokora yawe hapfuye? Ni gute itazura ivi ryawe ryapfuye? Aho niho aho naguhaye inanira. Mupastor umwe Dr. Jire watwigishaga mu ishuri rya Bibiliya, ndamukunda cyane. Dr. Jire wo muri California, umunsi umwe yari mu Buhinde, mu mujyi wo mu Buhinde. Hanyuma ari mu Buhinde Dr. Jire, hanyuma bavuga ko mu Buhinde buri mujyi waho uba ufite umwami wawo. Umwami w'uwo mujyi bagakoreyemo igiterane, yari umurozi, yohereza umwana wapfuye amatwi ngo ajye kuroga igiterane. Hanyuma Dr. Jire ategeka amatwi y'uwo mwana arazuka, amatwi y'uwo mwana arumva, hanyuma n'imyuka mibi yari imurimo arayitegeka imuvamo, uwo mwana ataha ari muzima. Uwo mugabo w'iwanyu ararakara cyane, afata undi mwana wari wacitse akaboko, nawe amushyiramo abandi badayimoni, nawe amwohereza mu giterane. Akimara kugeramo, Dr. Jire none mu izina rya Yesu Kristo, Imana yongera imuhishurira, ategeka abo badayimoni bava muri uwo mwana, ategeka ukuboko kwe kuramera, ikiganza kizaho, intoki ziraza n'inzara ziraza. Hanyuma nijoro aterefonye umugore we, amubwira ibitangaza Imana yakoze. Umugore aramubwira ati ceceka ceceka, icyo gitangaza kirakomeye cyane. Dr. Jire aramubwira ngo ku Mana nta gitangaza gikomeye kibaho. Wari uzi ko ku Mana nta gitangaza gikomeye kibaho? Imbaraga yakoresha yica umubu nizo yakoresha yica inzovu, izo yakoresha ikiza igicurane nizo yakoresha ikiza sida na kanseri. Ntabwo yakirirwa irinda gusubira muri laboratwari. Ni Imana izura abapfuye. Hanyuma rero niba yazura umuntu wapfuye wese, aha nibwo ndahari umuntu wapfuye ho hato, wapfuye ahantu hamwe, wapfuye urugingo rumwe, wapfuye ahantu hamwe, Imana yamwiye ngo irashaka kuwazuraho naho,
irashaka kukuzura irashaka kuzahana wapfuye wowe umaze igihe ufite ikiganza cyapfuye imana irashaka kukirambura wowe ufite ukuguru kudakora imana irashaka kuguru kudakora uko kuguru gukora kuguru kwawe kudakora imana irashaka gukora imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro umunsi umwe twari impanga ndi mu giterane ni imbere ya kovide gatoya hari umwana w'umukobwa kuva avutse yari amaze imyaka 28 atarajya mu mihango mu gihe twari turimo kubwiriza abantu barimo kujugunya imbago bagenderaho abandi batarambura amaboko barimo kuyarambura abarwayi b'ibishyimbo barimo kubikira numva umwana w'umukobwa avugije induru arimo kurira aravuga ngo kuva avutse yari amaze imyaka 28 bari baramuzi atajya mu mihango aravuga ngo ariko ngo atangiye kuyijyamo ako kanya umwana imana iramukiza no mu gatenga kuri ADPR mu gitaramo nakoreye mu gatenga nabwo hari umukobwa wari uvuye mu nkuru nziza nawe yari amaze imyaka 30 ameze gutyo nawe imana iramukiza niyo imana ishobora kuzura ahantu hapfuye niyo imana ishobora kuzura umuntu wapfuye wese niyo imana ishobora kuzura abapfuye ni gute itazura ahantu hamwe hapfuye imbere niyo yizeye izura abapfuye yitira itariho nk'aho biriho ihamagara ibidahari nk'aho bihari haleluya imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro imana ishima cyane n'ingingo zitariho imana ishobora kuzizana niba yarateye uwo mwana ukuboko wo mu buhinde ni gute itashyiraho urugingo rwawe rutariho imana ishima cyane nahise mvuga ngo umupasiteri dr jire naramukunze cyane uyu ni witwa doyisimeya dusimeya twigisha ibitekerezo 10 mu butayu dr jire nawe twigisha isomo rikomeye cyane nahise mbwira imana ngo nimbyara abana nimbyara umuhungu nzamwita jire nimbyara n'umukobwa nawe nzamwita joyce meya imana yangire neza mpita mbabyara bakurikirana umwe namwise jire nyine undi mwita joyce meya ndagira ngo nkubwire ubutumwa mufite buba ku mana imana dusenga iyo mana ukorera iyo mana uhora wumva iyo mana uririmbira iyo mana yaguhamagaye ni imana izura abapfuye hanyuma niyo izura abapfuye rero irashaka kuzura ako kantu gato kapfuye mu rugo rwawe icyo kintu kinini cyapfuye niyo yarazuye Lazaro wese haleluya nta kintu na kimwe itazura ku buzima bwawe imana yo mu ijuru ishimwe imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro umuvugabutumwa w'umuganda witwaga kigata umunsi umwe bari muri gari ya moshi muri gari ya moshi hari harimo umuntu bari bagiye gushyingura wari uri muri serikeye ari mu cyumba cyo muri gari ya moshi hanyuma kigata uwo nguwo aragenda afungura icyo cyumba ahita agikinga bagiye kumva ngo barimo barashwana buze yasanduka ahita ahabara uwo murambo wo muntu wari wapfuye ahita azuka bamuzima ako kanya niba imana izura bapfuye ni gute yananirwa icyo yananirwa uko gutwi yananirwa trompe yawe yananirwa umugongo yananirwa iryo gufwa ryo mu rutirigongo yananirwa kuzura umubiri wawe wishwe na diyabete yananirwa kuzura umwijima wawe yananirwa kuzura umutima wawe ni gute imana yananirwa kuzura ibihaha byawe yazuye uwapfuye wese umwana w'umupfakazi w'inyenyeri yari yapfuye wese umukobwa wa yayiro yari yapfuye wese imana ihabwa icyubahiro ni ukuntu yesu yagiye akiza abapfuye ukuboko kumwe abapfuye ukuguru kumwe abapfuye amaso yose nawe yesu yagiye abakiza ni imana izura abapfuye imana ishima cyane yita ibitariho nk'aho bihari yita ibitariho nk'aho biriho uvuga ubutumwa w'umunyamerika witwa benihin igihe kimwe yari mu giterane muri togo hanyuma umudamu umwe yari amaze icyumweru apfushije umugabo we hanyuma arekera umurambo w'umugabo we muri moruge yari amaze gusoma ijambo riri mu baheburayo 11 rivuga ngo abagore bagarurirwaga abagabo babo bapfuye byanga ko umugabo we bamushyingura hanyuma igihe kigeze muri iyo giterane benihine arimo kubwiriza ko abanza kuririmba akunda kubanza kuririmba agenda agiye mu biterane bye abanza kuririmba benihine noneho aramujyana ajyana iyo seke yari arimo bayuriza kuri podiyumu benihine arabaza ngo ibi ni iki umugore amuhagaze imbere atarira nta kibazo afite akeye mu maso aramubwira ati umugabo wanjye amaze icyumweru yarapfuye ariko mu baheburayo 11 haravuga ngo abagore bagarurwaga abagabo babo bapfuye nemeje ko umugabo wanjye agaruka benihine arambwira ngo ibi ni bwo bwa mbere mbibonye
mu biterane byose najya nkora ligombe mbonye bibintu amubaza izina ry'uwo mugabo araramareba mu ijuru aramuhamagara aramuhamagara amutegeka kuva muri paradiso aramubwira ngo umugore wawe yanze kuba ashingura umubiri wawe garuka muri uyu mubiri mu izina rya Yesu agiye kubona abona umugabo arambuye amaso atangiye kwitsambura bamuvana muri morgue bamuhereza umugore we n'Imana izura abapfuye niba Imana yarakoze ibyo ni iki cyayinanira ku buzima bwawe muri kampani yawe mu muryango wawe nakuzanira ubutumwa ngo Imana ishakuzura ibyawe byapfuye tugiye gusenga buri muntu uyu ni umwanya Imana igiye gukora ibitangaza ku buzima bwa buri muntu ni umwanya w'ibitangaza bikomeye muzamamagara muzanterefona oh haleluya tuti abantu bazakurikira inyigisho bose nzi ko Imana igiye gukora ibitangaza bikomeye cyane oh haleluya Imana yo mu ijuru ishimwe Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro twari igitega muri Eglise Vivante twakora igitaramo hanze itari kirimo abantu bagera muri 15 twari kumwe n'umupasiteri wari utwa Crema n'ubundi hari igitega muri Eglise Vivante hanyuma ndi kuri podium ndimo kubwiriza muri iyo giterane harimo umugabo w'umudogiteri veterineri yari avuye kwiga mu Burusiya hanyuma mu gihe yari mu modoka agenda abona umudamu wari uje muri icyo giterane uwo mudamu yari arwaye ibibyimba umubiri wose aramuhagarika amusaba rifuti aramubwira tugiye madamu undi aramubwira ati ngiye mu giterane bambwiye ko wa mukozi w'Imana uturutse mu Rwanda Imana irimo gukoresha ibitangaza nawe ngiye muri icyo giterane hanyuma uwo mudamu araza yicara mu giterane mu gihe nabwiriza ubutumwa namaze gusenga nigishije ijambo rivuga ku mbaraga z'indengakamere ko Imana yacu ifite imbaraga zirenze uko twabyumva n'uko twabisobanura hanyuma ntangiye gusengera abarwayi maze gusengera abarwayi ndavuga ngo buri muntu wese nagerageza uko yita abashaka gukora wakambakambaga nahaguruka atangire kugenda wagenderaga mu mbago nazijugu ntagende utarambura ukuboko nakurambure buri muntu wese niyisuzuma akore ahari hari ikibimba n'ahari uburwayi ngiye kumva numva induru ziravuze twari kumwe na Pastor Tony hari Kabuga na Isaie wo muri Agape umuhungu wa Kanomo twari kumwe na Tony uriya wo muri Assemble du Kabuga mba mvuga ibintu byabaye ku mugaragaro hanyuma birangije numva induru ziravuze noneho abo kanya umuntu umwe waza akambakamba afite ubumuga bw'ingingo akambakamba aba yahagurutse arimo aragenda araza aburira kuri podium ngiye kumuheza mikorofone undi wa kane nawe yahagurutse utagendaga nawe waje yiruka akiyagiye niwe amaze atabara ahagurutse uwa kane waje ni wa mudogiteri veterineri kuko yari yicaye iruhande rwa wa mugore yaramurebye asanga nta kibyimba na kimwe wa mugore afite hanyuma uwo mudogiteri veterineri aravuga ati jyewe sinemeraga ko Imana ibaho sinemeraga ko na Satani abaho atariko ibintu mbonye binyemeje ko Imana ishobora iriho kandi ishobora byose nshuti unteze amatwi Imana yacu ni Imana izura abapfu nta na kimwe itazura ngiye kugusengera buri muntu wese afata aho arwaye niba ari umurwayi ufite yaba yaguye muri koma umurambure y'ikiganza niba ari urwaye paralizi niba ari ingumba niba ari urwaye ikibyimba niba ari urwaye umwijima niba urwaye umutima niba urwaye ukuguru kudakora niba ari ugutwi kutumva niba ari mu bwonko niba aho urwaye hose dambura ikiganza aho urwaye ngiye gusenga mu izina rya Yesu Kristo y'i Nazareti ndagushimye Imana izura abapfuye yita ibitariho nk'aho ari ibiriho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti wapfuye akazuka umpaye akanya mwami muri aya masaha kugira ngo imirimo n'ibitangaza byawe bitangire kugaragara no kwiyerekana oh haleluya mu izina rya Yesu ndasengera uyu muntu urwaye kuguru ubyindi kuguru ndategeka ububyimba burimo kuvamo nsengera umuntu urwaye kanseri y'umwijima mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti we kanseri yo kuri uwo mwijima mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndasengera umuntu urwaye diyabete va muri uwo mubiri vamo nonaha ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo ndirukana umwuka wo kutumva ndagutegetse rekura ayo matwi mu izina rya Yesu ndategeka imitsi yo mu bwonko ifite ibibazo ngibe mizima uyu murwayi w'ikibyimba mu nda wakibyimba we vamo nonaha ndagutegetse soka umuntu utagenda nagende umuntu utavugavuge ndatwika amavirusi ya sida ndirukana buri ndwara yose ndirukana imyuka mibi ndirukana za nyabingi na za nyaburezi ndirukana imyuka y'abadayimoni yose abadayimoni
kizungu abadayimoni bo mu mahanga imyuka myose y'ibikagera niruka imyuka yo mu kirere imyuka yo mu nyanja no mu kuzimu ndategeka abadayimoni bakurara hejuru imyuka bibiri ari kuniga ibyo bagutongereye ibyo bakwatuyeho mbiteshe n'agaciro ndavuna buri minini yose bakubohesheje mu izina rya Yesu. Oh haleluya mana y'ubushozi mana izura bapfuye mana y'itiritayo nk'ari biriho ibitari bihari n'ibise ibyo uyu muntu akeneye mu mubiri we ibyo bamusuzumye bagasanga atabifite n'ibise uyu mugabo ufite intanga zituzuye nizuzure nonaha mu izina rya Yesu Kristo nahoze nakira ubuhamya bw'abagore batabyaraga basaminga bakabyara bw'abagabo batabyaraga babyaye bw'abantu bari barwaye indwara abaganga bavuga zidakira bakize mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndategeka buri bumuga bwose na buri indwara yose rekura aho hantu urugingo rwapfuye niruzuke ahantu wapfuye hose niho yazima niba ari wapfuye wese uko murambo y'ikiganza n'abazuka b'umuzima mu izina rya Yesu Kristo urakoze Mana ishobora byose ndagushimye ko ushobora byose ndagushimye kuri Imana y'ibitangaza haleluya haba icyubahiro gikwiriye mbisabye nize kunyumva Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya ndimo ndabona ukuboko kw'Imana kurimo gukora ku bantu ndimo ndabona ubutabazi bw'Imana burimo gutabara abantu Imana izura abapfuye yita ibitaro nk'ari biriho irimo irazura ahantu hari harapfuye mu bugingo bwawe irimo irazura ahantu harapfuye ku mubiri wawe Imana imira kwe bitangaza Imana iguha umugisha. Oh haleluya niba utagendaga umaze kumvira ijambo no n'irisengesho habura gutangira ugende nonaha bigerageze niba utabyukaga byuka niba utarambura ukuboko kurambure niba ari umuntu utumva gerageza kumuvugisha no kumuhamagara niba ari umuntu utagendaga mubwira agende niba ari umuntu wabonaga adafite ubwenge tangira kumuvugisha. Oh haleluya ingumba musaninda mu byaro no kutanga igihe uzaba ufite umwana niba ari akazi niba warazinzwe wamaze kohoka n'Imana izura bapfuye tumaze gusenga Imana izura bapfuye yita ibitaro nk'ari biriho Imana iba umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Muzamamagara muhamagare mumbwire muhamagare kuri telefone mubona kuri screen zanyu mumbwire imirimo n'ibitangaza Imana yabakoreye kugira ngo ubwo buhamya bwanyu tubusangize abandi Imana iba umugisha. Mwari kumwe n'inshuti yanyu Pastor Kayitare Jean Baptiste kubihumuriza ibihumbi. Niba utarakora subscribe kora subscribe kugira ngo ijambo ry'Imana ryari kujyaho mbere y'abandi Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.